igihingwa cy'icyayi, igiti cy'icyayi kirenze imyaka ijana ugisarura ngo ugisoroma. Urumva rero imyaka umunani kiracyakura. Igiti cy'icyayi kigera nko mu busore kigeze imyaka 30. Urumva rero iyo myaka yose kugira ngo uyibanemo uyibemo wenyine ntibishoboka, ugomba kugira umupatna umujyana muri ibyo bikorwa byo gutunganya icyo cyayi, kuko kigenda gikura ni nk'umwana. Ubwo rero BPR turi kumwe nayo guhera icyo gihe kugezana n'ubu dukorana nayo, yaba Arongi Tea Factory dutangira uruganda 2012, yaba na Muganza muri Nyaruguru dukorana na BPR. Guhera muri 2014 nibwo twabonye inkunga yabo kugira ngo dushobore kuba twajya mu gikorwa cyo kubona iyo mirima y'uruganda no kuyagura. Ubwo urumva ko ni imyaka isaga 6. Nicyo gihe tumaranye nabo muri Karongi Tea Factory, dukorana nabo, twabashije kugira iyo mirima nyine nababwiye uruganda rutunze igera hafi hektare 500. Ubuzima bwarahindutse bw'abaturage n'akarere muri rusange, kuko uruganda nk'urwo kugira ngo ruhagere hari ibikorwa remezo bigomba kuba bihagera. Hari umuriro, amashanyarazi, hari imihanda, ahantu hakaba nyabagendwa. Ubwo nk'abo banyamuryango wenda abahinzi b'icyayi dukorana nabo, usibye nabo hari n'abakozi bo muri icyo cyayi b'uruganda, nabo ni abakozi basaga 1000 bakora muri icyo cyayi. Ubwo urumva ko nabo ubuzima bwabo bwarahindutse, kuko bageze babashije kugira access ku mafaranga, babona amafaranga, babona iterambere aho batuye, hagera amashanyarazi kugira ngo Leta ihageze n'ayo mashanyarazi, aho inyuze hose hagenda hageraho amashanyarazi. Ubwo iterambere nicyo kintu cya mbere cyahageze. Abakozi ni imiryango batunze abana, abo bana bagomba kujya ku ishuri. Ibyo byose ni ibintu dufatanya na Leta kugira ngo bigerweho, bikazamura iterambere ry'igihugu n'umuhinzi muri rusange n'akarere. Ngira ngo BPR kuko ni nayo igera no mu baturage, ni banki y'abaturage, umuntu wese yayegera kuko ibikorwa cyane cyane bitunze igihugu cyacu ni iby'ubuhinzi. Umva rero nk'umuntu wese uri gutekereza kugira ngo atere imbere, kwegera BPR ari ikintu cy'ingenzi cyane kandi cy'ingirakamaro.